navuga ko hano nahereye ku rumogi rwa 20 gera ku rwa 50 mbona atari tosha gera ku rwa 100 no navuga ko muri make nari wa muntu unwa urumogi nkanifuza no gupfa negera kugonwa n'imodoka nasinze ariko imana nyine irandinda ntihagira icyo mba sina narakomeretsa ariko sinagira izindi ngingo z'umubiri zangirika muri icyo gihe nibaza hari mu kwa gata mu kwezi kwa karindwi 2021 icyo gihe navuga ko ariho nabonye ko ubuzima bwanje bwangiritse kifuza icyanicyo nari wa muntu ugenda mu muhanda kifuza ko n'imodoka yangonga kubera ibiyobyabwenge nakoreshaga navuga ko mbere yo kubyuka mbere narabyukaga mu gitondo mbere yo gukaraba mbere yo kunywa icyayi narabanzaga nkanywa itabi narangiza kurinywa nkanywa icyayi after lunch karimo narangiza kujya ibiryo bya saa sita ni ukuvuga ikintu cyose nakozaga mu nda numvaga amazi ahita numva inyota y'itabi ariko kuva uwo munsi numvise icyo gisirimba cy'iyo yacuranze n'uwo munsi nabashe guhaguruka ndirega ndatura barambabarira no kugeza kuri uyu munsi wa none ndi umuntu usenga ndi umuntu navuga ko ndi wa muntu wanabwira na pasiteri nkamubaza ikibazo bitewe n'uburyo nagitekereje simbashe kukisobanukirwa ariko nkiri mu by'isi ntabwo nabashaga gutekereza bene ibyo bintu kuvuga mu gukizwa kwanje ni hari ijambo riba muri Petero wa mbere ibice bine umurongo wa karindwi zariva ngo iherezo rya byose riri bugufi nuko ngo mugire ubwenge mwirinde ibisindisha ngo mubone uko musenga niryo jambo nasanze muri Bibiliya riza rimfasha cyane n'ubu ntazigera nibagirwa noneho nanywaga inzoga naritekereza nkavuga se iherezo ko Bibiliya yambwiye ati iherezo rya byose riri bugufi ngo tugire ubwenge twirinde ibisindisha ko ndi mu businzi iherezo ryonsanga nkiri muri ibi nokora iki tubahaye ikaze inshuti bakunzi ba Metos TV mwese muherereye ku migabane itandukanye twizere ko muri amahoro je kuri microphone ni Gosborne Nyamusebe naho kuri kamera tukaba twari kumwe na Mercy nkuko mubibona rero imbere za kamera tuhafite umutumirwa umusore w'umunyamurenge ariko ntago turi umuvugeho byinshi reka tumusabe atangire ibwira badukurikiye kugira ngo babashe kumenya uwagiye kuganira nawe tugwaye kaze bro sante murakoze amakuru amakuru ni meza urakomeye turabona natwe na hama reka atangire ibwira badukurikiye bamenye uwo bagiye kuganira nawe amazina abantu tasebe kamera Trezor umusore w'umunyamurenge akaba atuye hano muri Kenya ariko amvuka ni murenge muri Congo kandi yitwa Mukaringi ukabura umuke ndi umusinga umusinga tugwaye kazi hano kuri Metos TV wisange kabisa Trezor ni muntu ki Trezor arubatse Trezor bimeze bite Trezor ntabwo nubatse ndacyari umusore kiri muto navuga ko ibyo kubaka ntarabiteganya ariko ushobora kuba ufite wenda kumukunza aya nawe urabiteganya karyari nawe 2027 gutyo 2027 sikero gara nekera ariko ni igihe umuntu yihaye burya ikintu cyose ugikora ariko wihaye intego ukavuga ati kino gihe nikigera ubwo nzabona kubaka cyangwa iki gihe nikigera nibwo nzabona ukora kino kintu ariko nyine uri murabiteganya ubitegura kugira ejo n'ejo bitazaza kugira ingaruka basanga wahubutse igihe kitaragera wihaye mu buzima busanzwe Trezor ni muntu ki buzima busanzwe Trezor ni umuntu uri aho amagambo make avuga ko nta kintu nakora ntabanje gusenga ntabanje ku kugisha inshuti zanje inama bakantungura mu bitekerezo asigaye akabona gukora ikintu nari ngiye gukora yego ni ukuvuga mu mbere yo gukora ikintu icyo ari cyo cyose ubanza gusenga ukagisha inama mbere yo kugikora nta mwanzuro ushobora kwifatira nta mwanzuro ngomba kwifatira ntarabanza gusenga kuko mbanza gushyira amasengesho imbere ibindi bigakurikira
avuze ku kantu ko gusenguza na Trezoro urabatijwe se? Eh Trezoro ndabatijwe maze imyaka ibiri hafi itatu mbatijwe. Nico gihe wakijijwe akirahise umwami n'umukiza. Oya ico gihe nyine nabatijwe ariko ntaramenye intego yo kubatizwa yani ico nari ngiye gukora ntaragitahura muri njewe ako nkiri wa muntu uraho nyine tarakira Yesu mu buzima bwanjye. Nose niba warabatijwe wapfuye kubatizwa gusa kubera ko abandi babatizwa cyangwa abantu babigusunikiye kugira ngo ubatizwe utarabyiyakira mutarakira Yesu nk'umwami n'umukiza? Narabyiyumvisemo nigo ubatizwe mare kubwiga ariko nyine sinarekaga ibyo nakoraga ndabikomeza kuko sinari nzi aho bizagana. No kuvuga ngo warabatijwe gusa ariko ibyaha wakoraga mbere zose utarabatizwa wakomeje kubikora kimwe nuko nari nakomeje kubikora nk'uko byari bimeze nta na kimwe nagabanijeho nta ahubwo narushijeho noneho kubyongera. Ese nka bimwe mu byaha wakoraga nikiviye kugira ngo warushijeho kongera n'ibyo wakoraga? Ibyo nakoraga ibintu by'inzoga, amasigara, urumogi, kibyo ngibyo noneho na ndushaho kubikora bibakarusha tibyahora nk'uko byari biri. Ejo bundi tugize gutya tubona message yawe ushimira umucuranzi ngo yacuranze neza ni konse ntabwo twatenya kumuvuga avuga ngo yacuranze aragufasha urakizwa wakijijwe muri kiriya cumweru gishize. Oya ntabwo nakijijwe muri cya cumweru gishize kandi ntabwo yacuranze muri icyo cumweru ahubwo sinibuka igihe yacuranze ako ndibaza amaze umwaka narakijijwe umwaka urenga nyine hari ukuntu yacuranze igisirimba ari ahantu noneho kurya abapiyaniste bahora bigana ukuntu undi yacuranze undi mucuranzi agisubiramo ako ntiyabijana nk'uko kuko wawe yabikoze noneho mpita nibuka ko ari konsi wagicuranze nari mpora muzi inzizi nariko tutaraganira nawe ndangize muri ico gisirimba nibwo navuga ko ariho nakirijwe. Reka tugusabe uha abantu nk'ubuhamya bwa Trezoro kuva muri iriya minsi ya mbere uri umusinzi unywa itabi n'urumogi noneho ubizana ubigeze aho Trezoro ageze kuri uyu munsi wano. Sawa navuga ko nabitangiye nkiri muto ariko nyine uko ngenda nkura karushaho kubikora noneho nshitse no biba karusha navuga ko hano nahereye ku rumogi rwa 20 gera ku rwa 50 mbona ritari tosha gera ku rw'ijana navuga ko muri make nari wa muntu unywa urumogi nkanifuza no gupfa nigera kugonywa n'imodoka nasinze ariko Imana nyine irandinda ntihagira icyo mba narakomeretse ariko sinagira izindi ngingo z'umubiri zangirika. Muri icyo gihe nibaza hari mu kwa gata mu kwezi kwa karindwi 2021 icyo gihe navuga ko ariho nabonye ko ubuzima bwanje bwangiritse kifuza nticyanica nari wa muntu ugenda mu muhanda kifuza ko n'imodoka yangonga kubera ibiyobyabwenge nakoreshaga. Navuga ko mbere yo kubyuka narabyukaga mu gitondo mbere yo gukaraba mbere yo kunywa icyayi narabanzaga nkanywa itabi narangiza kurinywa nkanywa icyayi after lunch karim narangiza kujya ibyo bya saa sita ni ukuvuga ikintu cyose nakozaga mu nda numvaga mpaza ahita numva inyota y'itabi karim hagera aho narihebura kumva n'ibiryo ntanabirya bakambaza se ko utarya niki kabwira ati wapi ntabwo ndi burya nabyukaga saa munani za nijoro kagenda hafi urugendo navuga ko nabaga kayore naba umoja kava umoja kaja za kayore ushaka itabi kuko hari inshuti nyine nazo zibikoresha nazihebura nuko nkagenda nkaryama ariko muri iryo joro nkabura ibitotsi kubera ko kera byagiye muri mind nari byisetinzemo kandi ikintu wishyizemo kuvuga ucikuremo biba bigoye ntabikora. Nzanibuka hari igihe nageraga naho nja mu rusengero ariko abo twabikoranaga je nabikora ariko nkaza nja gusenga
naja gusenga nkaba nifitiye isigara mu mufuka twarangiza amateraniro cyangwa umwigisha ahaguruka agiye kubwiriza gahita nisohokera kaja kuri manuko kugeza naho na nageraga no mu nshuti zanje takindi nababwiraga narababwira ati se murabona ibintu turimo kwera bizatugeza akamwakambwira ati watuzabireke abandi bakavuga ati igihe ni kigara tuzabireka ariko kubera ko nari mfite inshuti z'abanyakenya inshuti za bene wacu zibikoresha ka tugasanga noneho niho duhaturusha kubinywa kandi uko tubinywa niko twicukurira tubitindamo ugasanga twicukuriye ubwobo noneho tutakibasha kwikuramo noneho nageraho koresha nje n'ibyo batazi bakoresha uno babyita ngo n'ubugoro bino abamasayi bakoresha namba mubizi kabikoresha itabi byose niko bishira mu mubiri wanje noneho nabihebura gahita numva tameze neza ariko nahita mbibona nkumva nyine ndaruhutse muri njewe se wavuze ko watangiye gukoresha itabi urumogi ukiri mutoya cyane wabitangiye ufite nk'imyaka ingahe wabitangiriye nabitangiriye ruguru ariko uko njye nagera mu mahanga kagenda ngabanya kubera tanshuti nahasangaga nyine tuziranye zibikoresha navuga ko nahe natangiye sanibukiye natangiye kunywa itabi hari 2013 gutya cyo gena rindi mu wa kane primaire ndabikomeza none tugeze 2021 navuga ko ariho nangirije noneho numva ko ngeze ku rwego rwa nyuma ko kunywa urumogi agera naho wifuza noneho nuko wanabireka ariko bikananirana ariko kubera nyine Imana ntawuzaho niwe mugenga w'ibi niyo ivuga ibintu byose tunyuramo ni isomo biba bigenda bidusigira kurya umuntu atinda mu nzoga yazivamo kuvuga zisubiremo biba bigo azatekereza se ikintu ngiye gusubiramo aho cangejeje niyihe nyungu nagikuyemo akavuga ati wapi agahita afata imyanzuro ahubwo agaharanira kugera ku rundi rwego rushimishije abantu navuga ko nagezaho inshuti n'abavandimwe banicaza bakanganiriza kabumva ariko muri uwo mwanya bahabanganiriza karambirwa n'ikiganiro bahabanganiriza ngahita mvuga ati twarangiza kuganira ngahita nsohoka kisubirira mu byo nabagamo navuga tugarutse inyuma gato aho ngaho kwiga ubatizo niga ubatizo twaburangiza kanywa itabi kugeza n'umunsi wa nyuma nabatijwe gutya hari kuri Noheli abaterejwe barimba bumotse mu rusengero rwa Harvest umunsi wa nyuma nabatijwe hageze Sizeri ndongera subira mu nzoga sinatekereza ko nabatijwe ahubwo Sizeri za wa mugoroba wa munsi umunsi utarare ndango ariko nyine nari wa muntu sinasindaga ngo ngende ngwa hasi avuga ko nanywagaze ke ariko zikangira hubasha ibuka hageze igihe nasinze ndanywa ari muri kesha ya Noheli nuvuga twarangizaga umwaka njye ntabwo twawurangizaga ndi mu rusengero narabanzaga nkajaga kunywa kaja mu rusengero n'abantu ariko nashika ngatuza sinteza akavuyo cyangwa usange ngo natutse umuntu kubera inzoga ariko abo twicaranye bagahita bamfunga kubera umuhumuro w'inzoga ni ibintu bibiri bitajana umuntu unywa n'umuntu utanywa ntabwo bahuza ntabwo bakwicarana inzoga zikabanukira bagahita bampunga bakaja kwicara hafi watangiye inzoga ukiri muri primaire mu wa kane icyo gihe watangira inzoga n'amatabi byakwemereye se gukomeza n'amashuri narakomeje ngera aho ngaho icyo gihe twahise nahise nzi no mu mahanga ngeri no kubera ibintu ubuzima bw'ino ntabwo byakunze ko nkomeza ishuri natangiye imirimo noneho nishakira ifaranga zanje zenyine noneho uko nazishakaga simenye noneho no kuzijera ukuvuga narahembwaga ikintu cya mbere nakoraga narirukanka nkaja kugura inzoga kagura itabi nuko asigaye nka
kagenera mu rugo kagura imyenda kuvuga usanga umuntu anywa inzoga ariko ntamenye kuzikontrola noneho ukageraho zigukontrola ugasanga nta myenda ufite nta rukweto ariko izo zose njye nagendaga mbigura ni ukuvuga ngo ubuzima bwawe bwinshi kuvanye n'uko iri mutoya kugeza uyu munsi nubwo wabaye mu bintu byo mu isi cyane niko twabivuga ariko kuri ubu ngubu umaze gukizwa waruvuze ngo umunsi wa mbere wabatijwe nimugoroba ahise umwe inzoga umaze kuzimwa se wegere wa mpasiteri wakubatije urirega cyangwa wese ukomeza n'ubuzima bwawe n'ubundi busanzwe kubatizwa ntacu ari bivuze oya ntabwo namwiyerezeho ahubwo no bumpara nifuza ko nokongera kubona amahigwe tukaganira kamuganiriza kamusaba imbabazi kubera ko nahise nkomeza ntabwo nahise nja narakomeje nkaza nja gusenga nk'abandi ariko ndi wa muntu unywa ukiriye mu by'isinyo nonese kugeza n'uyu munsi wari wirega uvuge ko wagarutse uyu munsi yo navuga ko nakijijwe narireze ariko bivuye mu mpano y'undi muntu uriya konseye turanamushimira cyane ni umujanama ukomeye ahari hose yumve ko inama ziwe tuzizirikana kandi ni impano Imana yamuhaye hari icyo yahinduye mu buzima bwanjye navuga ko inshuti zaranganirizaga tireka bino bintu ntabwo ari byiza imiryango ikanganiriza ariko ibyo byose nkabyimba amatwi simbihesha agaciro yandi nkabitesha agaciro ariko kuva uwo munsi numvise icyo gisirimba cy'iyo yacuranze n'uwo munsi nabashe guhaguruka ndirega ndatura barambabarira no kugeza kuri uyu munsi wa none ndi umuntu usenga ndi umuntu navuga ko ni wa muntu wanabwira na pasiteri nkamubaza ikibazo bitewe n'uburyo nagitekereje simbashe kukisobanukirwa ariko nkiri mu by'isi ntabwo nabashaga gutekereza bene ibyo bintu kuvuga mu gukizwa kwanjye ni hari ijambo riba muri Petero wa mbere ibice bine umurongo wa karindwi ariko ngo iherezo rya byose riri bugufi nuko ngo mugire ubwenge mwirinde ibisindisha ngo mubone uko musenga niryo jambo nasanze muri Bibiliya rizarimfasha cyane n'ubu ntazigera nibayigwa noneho nanywaga inzoga naritekereza nkavuga se iherezo ko Bibiliya yambwiye ati iherezo rya byose riri bugufi ngo tugire ubwenge twirinde ibisindisha ko ndi mu businzi iherezo ryo nsanga nkiri muri ibi nokora iki ni ukuvuga ngo ima ntakaje okazio yo kuja ku Mana noneho ngakorera Satani ariko iryo jambo navuga ko ari ryo ryamfashije bikurikiranye n'uwo mukunga konse yacuranze navuga ko ari wo wahinduye ubuzima bwanje yandi mpinduka ndafite gusubira inyuma ibimenyetso bigaragaza ko wakijijwe kuri uyu munsi ni ikibihe bigaragara cyane ni iyihe ntambwe wateye mu gukizwa kwawe intambwe nateye mu gukizwa nuko naretse inshuti mbi ngira inshuti nziza inshuti zisenga inshuti zingira inama yani no mu bigaragara hari abo duhura bakambwira ati nibyo koko warahindutse nari wa muntu usiga amadaye mu mutwe ano y'imyeru ariko ubu ngubu urabona nta kintu mfite mu mutwe kabisa by'amabara inyogosho iki imirongo mu mitwe y'imisitari kibyo ngibyo navuga ko ari byo nubwo utaba uzi umwe inzoga ariko bakakubonana ibyo bintu mu mutwe bihindura umusatsi bikawugira iyindi shusho bahita bavuga ati uriya muntu yarananiranye ariko nk'ubu turahura n'inshuti zanje nahura n'abandi bavukanye bakambwira ati nibyo koko warahindutse n'umwanya mfata nja gusenga n'umwanya mfata ngane nsoma ijambo ry'Imana kizo ngibyo ubutumwa ushobora kugenera abandi bantu bari ahanze wenda banw'urumugi basinda tukiri aho ngaho kwanze wenda ntiwigeze ucuruza nk' ibiyobyabwenge kubera ko wabikoreshaga oya ibiyobyabwenge ntabwo nabicuruzaga ahubwo ukuntu nabinywaga nari wa muntu ushobora kureba n'umuntu ngahita mvuga ati uyu muntu anywa itabi none numva inyota nkamwegera nkamwe ati bamaye ku itabi umwe ngasanga ntajye iyo bakoresha ntaki ariko nkamenya aho bicururizwa naba mfite ifaranga nkagenda cyangwa naba ntazifite kagenda kwiguriza bagahita babimpa nabona amafaranga nkaza nkabishura nguko nawe kubw'umutekano wawe nk'iyo wakoreshaga urumogi rwinshi kandi urabizi ko urumogi rutemewe
umuntu ukoresha urumogi polisi mugenda ikamufata ikamufunga ku mutekano wawe ntago wigeze ufatwa cyangwa se bagufunge bakuziza ibiyobyabwenge oya kumfata polisi yaramfashe ariko imfata tari kunywa urumogi ariko muri ibyo byose nakoreshaga bansangana amasigara amatabi uva nuko bamfashe saa yine za nijoro navuyemo saa kumi za nimugoroba nirigwamo ndaramo nirigwamo noneho mfita numva inyota noneho kubera ko nzi ko bamfatiye ibintu byanje bandekure barambaza ngo se nibyo wari ufite ndabivuga bambaza ibintu nkoresha ndabivuga ariko sinavuga ko nkoresha urumogi kuko nari nzi kese y'urumogi ko atari nziza hano muri kino gihugu twajemo mbasha nyine gutanga udufaranga barandekura ubutumwa ushobora kugenera abandi basore hano hanze ukoresha ibiyobyabwenge mu buryo ubutumwa bugufi nabagenera nuko babivamo kuko ntaho uzageza umuntu ahubwo ikintu nuko bigutakariza agaciro ari mu nshuti zawe ari mu muryango ari ahantu hose uri ugasanga uzagutesheje agaciro kandi iki gihe turimo ntabwo ari igihe cyo kunywa inzoga ahubwo ni igihe cyo gutekereza ejo hazaza ukavuga se ko mpaye nkura ndi umusore ndahansubira ibwana ejo nzabaho gute bigatuma uhinduka kandi ugasanga cyage iyo bazavuga ati ihene mbi ntawo zizirikaho ihene nziza iyo ufite inshuti mbi bitinde nawe uzuruhe ukaba umuntu mubi namba uri inshuti namba uri umuntu mwiza ukaba ufite inshuti mbi gerageza urebe ko uwo yihindura kugira ngo ejo n'ejo bundi itazisanga mu kibazo itagishoboye kwikuramo kandi uko tugenda tubitindamo niko turushaho kwangiriza ubuzima bwacu niko turushaho kwitesha agaciro ugasanga namba ari mama wawe cyangwa papa wawe barakuzinutswe bakavuga ati wewe waratonaniye niki winjira mu nzu ugasanga bari kugutuka kubera ibintu urimo ariko iyo uri umuntu usenga isaha iyo ariyo yose wasohoka ukavuga ati ngiye gusenga barashobora kukwemerera ariko iyo uri umuntu nk'urumogi cyangwa inzoga cyangwa ikiyobyabwenge icyo ari cyo cyose ntabwo ushobora kwinjira ngo bakwemere ko kandi usohoka ahubwo bahita bavuga ati uri we yaratunaniye yabaye nabi ugasanga utesheje umuryango agaciro ugasanga utukishije ababyeyi bawe kubera inzira mbi uhawe ugenderamo ibanga ryo kugira ngo bareke ibiyobyabwenge wowe wafatiwe mu gisirimba ariko tukiri aho ngaho hari abantu baba bapinga igisirimba bakavuga ko igisirimba atacu kimaze igisirimba kuri wowe nigute wakivuga navuga ko kurya ntawe uzi umenya imbaraga z'ikintu aho ziri uzi uje mu kazi ako ariko kose ukavuga ati kano kazi ngiye kugakora ariko kamfitiye uno musaruro naho abantu bagenda bacamba nyine ni benshi babicamba cyangwa banenga ibyo abantu baba bakora kuko ntubuze aho umuntu ahurira n'imana yiwe tubuze aho umuntu akirizwa barashobora kubwiriza ugakizwa bavuga ijambo rimwe ukaryumva baririmba ugakizwa bakugendera inama ugakizwa waba uri no mu gisirimba ugakizwa navuga ko njyewe umuntu n'ubu nzantekereza hari abo tugenda tugana bakavuga ati abantu basirimba bari ahantu ubuyayo n'iki kabagaya cyane gatekereza byinshi ariko njyewe nkibukaho aho cyankuye kuko hari igihe uhurira nacyo uhurira n'imana muri icyo gisirimba navuga ko umuntu unenga igisirimba ntabwo aba aratahura imbaraga z'imana dawudi niwe wacuranze aranezerwa umwitero wiwe umuvaho umugore wiwe aramuseka aramubwira ati ngo arashimira imana ya isirayeli yakuye ise ku ngoma ahita amubwira ati ntabwo uzanabyara bibuka nguko navuga ko igisirimba kuri njyewe ndagikunda kandi ndacyubaha iyo ndebye n'umuntu waho usirimba mpita nibukaho cyankuye ariko nk'abantu bagenda babinenga ntabwo aramenya icyo ari cyo ni nk'uko umuntu agenda apinga akavuga ati buriya ntabwo ari umukristo ntabwo ari iki ibintu ahoramo
Uzusirimba cyangwa gusaba no kugitegera konyo no kumva cyagufashije. Oya no gusirimba ndasirimba no kugitegera ndagitegera. Ibanga wabwira abantu bantu bari hanze bakoresha ibiyobyabwenge kugira ngo bagende babivaho. Ndabizi ko kugira buve ku biyobyabwenge ni ibintu biba bigoye cyane. Ariko kugenda ubivaho buke buke nimba wanywa gakabiri ku munsi ukanywa rimwe. Niba wanywa icyumweru cyose ukagenda usiba muri bikarangira ubivuyemo ntikiri hebanga wabagira. Ibanga nabwira nuko batarushaho kubinywa ahubwo bagenda babigabanya kugira ngo biborohere kuzabivamo ndetse bataretse no gusenga uko babikora bakaza bibuka gushyira Imana imbere bakavuga ati Imana uzumfashe mbivemo Imana ihita yumva nuvuga ngo abantu baba babikoresha ubu icyo inama nabagira nuko nababwira ati bagende babireke ntaho inzoga ntaho zageza umuntu inzoga nta cyiza cy'inzoga usibye gusa kugutukisha no kugutesha agaciro kandi uko uzitindamo gusa usanga uko wazitinzemo noneho ukagera aho bibura ugasanga kuragenda utoratora utuntu tw'abandi ugasanga n'izindi ngeso mbi nyine uhaye ujamo kubera inzoga ariko inzoga mu buzima busanzwe ntabwo ari nziza nzivi kandi kuvuga ngo uzireke ntabwo biba ari ibintu byoroshye nanjye nagendaga mpunguza uno munsi nkavuga ati no ntazonywa ta sinywa isigara sinywa itabi ariko inyota ikarushaho ngahita mbisubiramo ariko uko ugenda ubigabanya uko nagiye mbigabanya reka mbyishyire uko nagiye mbigabanya kuri njewe nagiri wayo mahigwe pita nzireka warakoze ku kantu k'ubugoro buriya abamasayi bakunda gukoresha bazashira bene aha munsi y'umunwa hagati y'umunwa n'amenyo ubugoro bufasha iki nazo noneho navuga ko ari nk'izindi hari ku buryo bazitaga ngo ni iswingi noneho ni ikintu umuntu yamenyereye kujya ikintu wamenyereye kuvuga ngo ukireke biba bigoye hari bamwe babikora ariko ndibaza cyane cyane atari abasore benshi b'abanyamurenge babikoresha niyenda namba bahari ni bakeya tabona ari nabona usibye njewe nijewe wabyisanzemo kandi ikintu wakoze kuvuga ngo ureke kukivuga ahubwo nibyo bibi ukwiriye nambukijijwe ukiriye gukizwa uvuye inyuma ukavuga ati kino kintu ntabwo nzagisubiramo narabikoreshaga habaga ubwo nabuze itabi kagenda nkareba umuntu akabumbeza nyine nanjye nkabasha kubukoresha noneho bugahita bupunguza ya nyota itabi cyangwa nyine bugapunguza ayandi ibindi bitekerezo ariko nyine bitari byiza ibitekerezo bibi ariko ubu ngubu ni wa muntu ubasha kwicarana n'abandi ngafata naje ijambo bakambeza umwanya ariko nk'ibibamo nari wa muntu uciriritse nagiraga mvuga ati wowe uratubwira iki wowe waranywoye se wowe warabiretse ariko ubu ngubu ushobora kubabwira mushuti zanje namba zibihoramo agashobora kuntegera ariko icyo nziho isaha n'isaha nabo hari igihe bazabivamo bagakizwa ingaruka z'ubugoro ni uku kureka gusa ukaba umuntu uri free mu mutwe ntutekereze waratekerezaga ariko niyanyota gusa bikomaraho nta ngaruka zagiraga navuga ko kuri njyewe hari igihe nyine wumva mu mubiri utameze neza kubera ibintu wahoraga ariko kuri ubu nta kibazo mfite rwose mu mubiri nta ndwara nigeze ndwara barambwiye ati ni iki kintu wakoresheje kuko tubizi ko itabi iyo urikoresheje cyane rikugiraho ingaruka rikagutera indwara wagiye ku bitaro se baragupima ubizi gute ko nta ndwara zikurimo ntabwo nagiye ku bitaro ngo bampime ariko kubera ko nyine nabiretse igihe cyogera nyine nkaje ku bitaro kwisuzumisha ariko ibyo ngizo ntabwo ndabitekereza kandi bavuga ko ngo byangiriza ibihaha nyenda zaba byarangiritse simbimenye kuko ntabwo ndi muganga abaganga nibo bashobora kutubwira namba bimeze gutya na gutya ariko ntangwa ndibaza nta iyo umuntu bije no kongeraho ingaruka imbandi yibwa ariko ko nta hantu ndibwa ndi umuntu muzima
Tugana ku musozo reka tugushimire cyane kuba duhaye umwanya wawe dushimira n'abantu bose babanye na Metos TV ni ubuhamya bukomeye cyane bw'umusoro ukiri mutoya kandi si benshi babasha gutanga ubuhamya nk'ubu ngubu benshi umuntu ariko ikintu akakireka mu ibanga ariko wowe warakijijwe ugira n'umutima wo kugira ngo utange ubu buhamya bukomeye tugana ku musozo nimba hari irindi jambo ufite wabwira abantu umwanya wawe Na nuko nabashimira namwe kuko mwatanze umwanya wanyu ndetse nshimira n'abadukurikiye ntibibagiye gukora subscribe kugira ngo bakomeze bateze abandi imbere sawa sawa murakoze